Kuko yajanye nyoko. Iyo yajanye mama. Nawe wazagenda ukajana nyina wa so. Shawu rero, hari ikintu kirirwa kirarya buri ko mbyutse ngayoberwa icyo ari cyo, narakiyobeza ariko Umva se, hari ikintu nibutse. James Tetane, hari ikintu nibutse. Kiyesi ko ndabizi muvugaga. Reba rata, mubwire inama. Si uvuga ngo wabuze umugore? Naramubuze da. Uramubuze? Naramubuze umugore, namubuze, nashakisha yose namubuze. Hari agatekerezo nibutse nje, Mr. Sani. Ibitekerezo bya sha, reka nze gutega amatwi n'ubu. Nyine umva uburyo bihagaze. Kuko yajanye nyoko. Iyo yajanye mama. Nawe wazagenda ukajana nyina wa so, ubwo mbese kikaba kimwe ku kindi. Ubwo ngajyana kaka wanje bese. Bacaga itutu, ntuzi si wowe se yajanye nyoko? Mbese kubera yajanye mama, nanjye ngajana nyina, bikaba kimwe ku kindi. Uzi ko hari byenda kajya ahubwo inzu. Tujane. Tugende da, tujye kubitekinika tumurebe.